none se sheri umeze ute? Cyamize neza shura. Simba gutembere ahantu heza cyane. Muri rigori. Hano wibagiye ko ari ku Gisenyi. Jana aha njye ko mba niturukiye mu cyanya. Nyene nicyo kibi cy'abantu bo mu cyanya. Ari ahantu ni mu cyaro buri. Mba nagusirimu. Akuzanjyana n'andi harenza kuko ngaho urabona ntabwo ari ku rwego rwanjye. Zakujyane Dubai. Aha wabanje ugashima naho uri atabanza azakujyana. Barata. Nakujyana nawe ku Gisenyi. Se ubu wanya warabizi ko wasohotse. Wapi? Nabonye mama wawe asanira ku. Salama. Salama. Nagasongo ugeze hano ko bakubishije uri gutembera se. Hano dore wabonye ko ari ku Gisenyi kira cyapa kijya Kongo subiza. Ndi kumwe n'umufiye wawe. Niko bimeze. Aya ni uracibuka se. Utse Gato nicara. Uzi ko mama yakubishije kujya wicarana n'abahungu. None ndabyibuka ariko nubivuga sibyo. Dutaherera. Tureba video. Dutaherera. Aho kanze nyine dutahe ariko nawe Nuko uri gukora iki? Sundi ugeze hano utari guteka waje tugataha. Baratashuka nje nigendeye nyine. Nahise uransize. Uko baranshaka sinzi akabazo kabaye mu rugo kanze ngende. Nahise uyu mwana ntabwo yajya gukora ibyo wari gukora ari. Erega nje ntabwo ndi umukobwa. Uyu niwe mukobwa mu rugo iwacu dufite. Akazi kaba kambonye nyine ubwo tuzapanga undi munsi. Niba twasohokeye ku Gisenyi amasegonda ngurage. Pole sana. No kwishakira abandi bashiriwe bajye ho bagira ngo ko ragapfa. Isoko ubu turagerayo Turagerayo hano. asa mundi mungeri Salama ntago se ko ndikoreba wabyimbye mu rupici zo byabaye aha dore mvuye ku Gisenyi none umukobwa ntayeyo gutayo gutese kandi byihorera ntago ati Nagenze nasohokaye n'umukobwa nyine byandi ngo abahungu bikigiye ngo ni seri wawe nuko njya kubona kana gatoya karashi kamubwira ngo ariko sister buretse sister weho burazamuka ndaje katigane ndagana na bro wanje ese mani ndabura kuno byagenze mubigenze bite nuko bingendekeye nyine birangiye yige cyashara gushatse akuburana kano kana ako kaboroshe wasanga mugiye kubikora akakabura ajya kabakita akangaka bakita gakingirizo ntago ako narumvishe ari cyo kibazo narumvishe ngo hari ingwara iri kuza mu mibonano mpuzabitsina n'abanyarwanda mwe nimushake mubyirinde biriya bintu bukora usibye kwija bikamumwanda ubundi biriya bintu wazabivuyemo dore ejo bundi uherutse kuvutagura akakana ko kwa Karori akavutaguriye mu rubingo biriya bintu abari sawa wangegera abari sawa se wakabiwe uzajya wijandika muri biriya bintu wumva ufite ubwongo na roho na mama we kariho banyuze na papa we ari mu bikiro niho banyuze byenda byumva ngasa wangegera wese awugire urugendo rwiza reka nigende nikozemo akantu wirego urasambanya abandi abandi kavu n'umuheto ribira akagufate ku ngufu cyangwa ukamurongora akanga gutahasha nibwo wakumva ingaruka zirimo Reka mbe muri umuntu cyane ibintu nashi ngiye isoko ngiye kutakora yiki usigaye sister tugende aki ibyana byimitse niko sha uri kunugurukira sister umubaza iki ibyana byimitse ra niko uri iki vo hano uri iki sister uyu muntu muraziranye Sheri iyi mkasi iyi mdimeza gutya ni sheri wawe imbwa yinde mwana uramwumvisha niko sha ngengigire sister nukuri Sheri Sheri cyunyisha bajya bakora n'ishomba y'abana nanjye ndakishyuye nanjye nyine nakwa gatipura hano hayi nakwa gatipura ngira gutya ndi kumwe agirira ikuzimu sha sister intambara ya buru na sister ngingegera nashaka mu muryango urabyumva neza yubimu ako sister bure sister nukuri kwi umva sha sister nukuri njarambo chemle twijande Nichis akuzi ibintu nangiyemo
Warugiye mu biki? mbasa ariko utamubwiye waguha n'igiceri cy'ijana ukagenda sibyo Kiri he? na fone ukayitwara Kiri he? nyine muri igiceri cy'ijana Nyine kiza. ndaguha fone murangire nta hantu uri Ay igice none se ushoboye kumbeshya nakajya mu oya uje uraki yabona gusa ninjya mu rugo mama kangu bitete musize. umubwire ntabwo uri bubure ukuntu mubeshya Kazini. aho nyine genda turavuga umva sha Baba mu telefone ngo njye kureba komera kana gato makuru. amakuru sana mpyiko yihenewe Baba mu telefone ngo ninjye kureba video. ninde uyiguhaye se Umukobwa wacu yanije. bugisha ukuri aha nguna tuganire umbwire nubwo se ayiguhaye ngo ujye kureba iki Filime yasigaranye na Ruto. yasigaranye na mutwe se hari mwana mutwara tereta barakundana ariko hazi Reba ko nimeze mwa. ni kaga phone keza we Ibi tubise sura umusazi uvuye. oya hari inzoka nari ndi kwica buretse turebe buretse turebe Nuko nyine nashingiye kureba rugo kuntu bimeze kureba. ese mundi wajya kurebera hari hepfo kariho heza nanjye ukanyereka njya numva ngo mureba amakomedi ngo ba Makanyaga impaya YouTube kwicara hasi tangira ubwire rero none se ko kuyatsa byananiye baje bakana none gikwakiriza yaga no kwatsa byari byakunaniye mama akanyakiriza buretse nibutse nago iyi ngiyi ni za zindi batajya bakandaho guke nta nubwo izi ngizi banyereza guke bajya kuzana ibuye akaba ariho bakandisha kwa Karake kwa Karori niho ngiye kurizana kwa Karake ari impande yo kwa Karori mfashe ugende urizane oya umva kuntu bimeze njyewe ndafata telefone ngenda ndi kwirukanka natse ngaruka ndi kumva uturirimba nibwo ndihuta uturirimbo twamara mu muri ni gucyo biragenda rero reka nkwereke irukanka ubanguka naba imana yamaye uburebure imana amaguru maremare ndayatambitse uzi kuntu ngenda nk'akamavinga reka ngereyo vuduka yego wambwawe ndayiriye ndaje Nanjye agasongo nayo ndayimuhara oya ariko kanje muri Uganda ikinyabiziga se nta muntu ndeba ko mwana aravuze ngo voka iye nuzimanuka ihiye koko usubuye wagiba ajyanye Makanyaga ikizaba nzango muke akubu nubwo nakirirwa nkomeza kuzinga gutyo ngende nazinye yo kure ngiye ku ari igihe naba narisize mu mufuka nkarijyana kurara Yesu we mbega papa muraho umugabo karavuga wakumvise nakuzaniye akagare nubwo nkubise ariko nta kibazo nakuzaniye akagare kabyabya amangahera akagare karavuga gushaka amangahe akangakazi nako naguze n'ubundi muri akagare sora kavuze kare irigare wari buze tugende se mani pani gare tugende yamwe mwito gare nijya sinike gare mani tugende wa mutasi bibi mbwa nyizi yakoze gare rya soko asibundi tugihete mbariza iyi koma nyine aho man ari gare tugende cyangwa ubona gifuke gicishe genda wambya ari gare tugende kwari gare tugende man none se wambya uhaguze gare wasko yongegera genda wakabiwe twigendere yewe mwana mwamubise muri yanjye